mukomere cyane ndabaramukije aho muri mwese n'umukunzi wanyu mako ndabaramukije abari Kangondo abari mu Busanza abari kugihaya abari ahantu henshi cyane hatandukanye mwagiye mwamburwa uburenganzira bwanyu sinakwibagirwa rero abari mu ibohero ryarindi ryo mu ibohero rikuru ndavuga abari mu magereza atandukanye bazira karengane ndavuga umuturage wasenyewe inzu ndavuga umuturage wambuye isambu ndavuga umuturage wahohotewe n'inzego zishinzwe umutekano mwese mumve ko uyu mwanya ni uwanyu umwanya mbahaye kugira ngo turebe ibintu mu yindi nguni turebe uko ibintu byarangira ndaramukije rero inshuti n'abagenzi ababanyi abari muri Afurika cyane cyane abari mu Rwanda babandi bo kugatumba mu bweyeye abari aho mu misozi ya Murwa Rasano Gasumo Butare n'ahandi ndabaramukije abari ku mugote mwese mu ko mbaramukije abari aho hepfo cyane aho mu Gisovu ugana kuri Rwanda ndabaramukije ukamanuka rero ukagera ku Kibangira uzamuka Nyabihanga ndabaramukije mwese mu ko ni mako ndabaramutsanda umungu wanyu ndabizi neza ko benshi banzi nkurunganwe twigana benshi banzi nk'umuzukuru w'umutamakazi yariya baramukije rero kandi ndamukije nabo bantu bamukizeho muve ko mbaramukije aho hakurya ibugungu imwegera mwese ndabaramukije kwa kose mari nyabarenga ndabaramukije aho twakunda kuharagira twiba n'imyumbati nyine urumva ko twaragiraga inka ariko ntabwo twatahaga imuhira urumva ko umushumba bari umushumba nyine imyumbati rero kwa kose imana ntanzayishyura kuri ako gasozi k'inyibarenga ndabizi neza ko iyo myumbati yaraturengeye ndabaramukije rero hariya aho ngaho kumazi twambuka hakurya twigira ku mashyuza nyamara ubu ndabaramukije aho ngaho ibyo bitoki byo ku rubyiro nabyo byaratugaburiye urumva ko ntabwo twari kujya gushora inka ngo tubwirwe kandi aho hari ibitoki gusa twahanyuraga twiruka kubera ko bavuga ko ngo hari abantu baryana ariko ndabaramukije ibyo bitoki nabyo tuzabyishyura ndamukije abantu bo mu Nyamaronko ndamukije ku mashyuza abantu bo ku mashyuza aho ngaho mwese mumve ko ni ka gasimba k'agasirikari ndamukije abantu bose bakora ku bitaro aho ngaho mu mashesha nararwariye igihe kitari gito ndabaramukije kugeza imibiriza bose ndabaramukije cya mudongo ndabaramukije mumve ko rero ibyo mbamvuga mbambizi mbampazi aho niho nakuriye gusa nakuriye ahantu henshi cyane yatandukanye ariko hari impamvu Imana yabyemeye uko nguko kandi hari impamvu ntabyibagirwa abantu bo mu gashasha ati waramukije mwezi niho baturamukije mu gashasha ndabaramukije nimugira amahoro y'Imana inyanunda ndabaramukije kuri aho kuri secondaire imwezi ndabaramukije mwese kuri paruwasi ndabaramukije ubwo rero abo bose Nyamibembe ndabaramukije nimuge ngo nabibagiwe abose rero n'ahantu mako nshobora kugenda nk'isanzura aho hakurya ikarengera reka ntabwo nabavanguye ndabaramukije mwumve ko ni ukuri sinabirangiza ngo mpazenguruke hose ariko mwumva ko aho ni muhira iyo mbivuga benshi uraba ngo uyu yakuriye yabaye ko yabaye mu Burundi akaba muri Tanzania akaba hehe na hehe akaba yibera muri Amerika aho sazi gute ko avuga ko ari mubwe niho nataye uruzogi ariko si ubuzima bwanjye bwose bwabaye uramwumve ko mbaramukije ubwo rero nyumara kwiyunga n'abo bantu ndamukije impunzi mwese muhengamiye abari muri Congo abari muri mu Burundi muri Tanzania abari muri Kenya Malawi Mozambique n'ahandi hose kugeza za South Africa abarafiki banjye bari Namibia ndabaramukije mwumve ko mbaramukije Senegal n'ahandi hose n'ukuri muri antunga kubera ko biragoye twahuye n'akaga gakomeye ntabwo nabivuga ngo mbirangize rero ndabaramukije ariko reka kandi ngabwe kuri ya ndirimbo ya mako mwumvise amagambo ayirimo aravuga ngo yararize arashegeshwa yarababaye
abonye amahano y'ibibera i Rwanda ari yamirati ryangombe ryangombe wari umutama yaritahiye na Musanze mu buhungiro arambaza ati iwanyu nimubwiye ntimubwiye ati runaka uramuzi ndamuzi umusaza mwakati yarapfuye runaka ati zaramwishe runaka ati yabaramufunze arirahira rero avuga ibyo ngibyo ubwo yanje kwandika indirimbo y'ubusambo bw'inkotanyi n'ububi bwazo nibutse amagambo kugira ngo aze kumpa melody nyakubitamo ikindi ubu ntabashakamba hasigaye bishungu imidari y'imidende yayambitse ibisambo ntitugira abatware tugira abadutanya ntitukigira ijambo amajigo yarajegeye ibi impamvu mba mbibabwira kuko ntabwo ndi umutama nta nubwo ndi umwana iyo nkiza kwibeshya nkinjira mu nganzo ya yindi yanakupenda intore zari kuba zimboneyeho benshi twagiye duhura nabo nagombaga kwisanga nagiye gusingiza ariko siko biri ntabwo byari bindimo nahagurutse muri Afurika mfite agahinda ku Rwanda ku Burundi ibyo bivuga ko ari bibiri nahagurutse muri Afurika mfite agahinda ku Rwanda ku Burundi kuri mpamvu nziza rayikomeye cyane ndamuramukije nawe amahoro y'Imana bane nawe ntabwo nigeze mpereza ijwi ryanjye ibintu byo kujya ngo kwidagadura ngo ngaragaze ko nanjye ngo ndi mu Buraya oya kubera ko mfite impamvu nyinshi cyane zinyemerera kuvuga ntakanjamanwa kuvuga ntisegura cyane kuvuga mvuga ko hari ibintu byiza mbona biri mu Rwanda ubwo rero kubera iyo mpamvu niho naraye mbabwiye hari umuvandimwe yambwiye ati noneho twagize ngo ni Kamanzi yageze kuri mikoro y'amako mfite marume rero yitwa Kamanzi ndakura mu kije domisiyani ndakura mu kije nagatama ariko ubu nagatama kashaje ngira ngo nta namenye ukagifite Kamanzi amaze kwizirwa rero nabwigwaga nuko Kamanzi atashye ari mu kiziho ariko za yivovota inzira yose iyo namwumva guko nabantu byanze kunze yahazi pe mutamugwa neza cyane ntabwo nigize mbuni nabiye ariko kandi bijaguye aho ngaho urebe ukuntu bigenze nta mutima mubi yumve ko rero muramukije ye mako nibyo nababwiye ngo tugomba kugira freedom y'ubuzima bwacu ntabwo tugomba kubaho nk'abantu baboshwe bishwe n'ubwoba oya hashize igihe kirekire ntamubona ariko yumve ko bamwinshikiriza izi ntasho ziwe n'izi warazikwiriye njomba yarandeze kandi andera bimugoye kubera ko urabona ukuntu makameze ntabwo byari byoshye mu bwana bwiwe yo mpambabwira ngo ngiye narikukiye kandi narahezagiwe nuko rero ntabwo nakuze ndi umunyarwanda ariko nakuze nk'abandi bana bose ariko urumva ko ntabwo byari byoroshye urumva rero ko iyi ndirimbo ya mako hashize imyaka ingahe iyi ndirimbo nayikoze mu mpera za 2013 ariko nayishyize ahagaragara 2014 ndirimbo ubu ntabashakamba hasigaye ibishungu imidari y'imidende yambitse ibisambo mwabonye Kangondo mwabonye icya gisambo ngo nimukuru arinde mwamubonye uburyo avuga ibintu ukagira ngo amategeko yize ngira ngo si amategeko sinzi ibyo yize ariko kabare baravuga ati tukaba diformata bagasigara ari ibicucu ahandi ubona iyi mike bakubaza ati iki ni igiki ati uyu ni papa wanjye kuko nta bwenge ntitugira abatware tugira abadutanya ntitukigira ijambo amajigo yarajegeye mwaribonye kuri karasiri ko bamugize mwumvise ibya cyuma mwumvise Abdul Rashid mwumvise n'abandi benshi cyane bakoreye icwa rubozo bayidamange ntibashobora kubatwereka koko ko mwa ngo sindi umukizwa yego ndabyemera sindi umukizwa ariko nzi neza ko imana nkorera niyo nemera atari yanyu indabazi ngo badukinagaza mu bwonko no mu mutwe ngo twemere imana uko nguko tugende kumva intama bakomeze batwice ndahamya neza ko imana nkorera ni imana y'ukuri ya yindi y'urukundo
ubwo rero nta kintu ntari narabonye mu bintu ndirimbo izindi ziranditse sidiye siyo mbira nkene mutekinisiye kandi si uwubonetse uwo ari we wese ikibazo gihari ni kimwe twafunze amaso twanga kureba ikibazo dufite mu kanya nawe zemega amatwi kumutwara nta muntu akiri byaba muri byaba n'ibyanjari injari oya abantu bose bamaze gukanura bamaze kubona ikibazo dufite ntabyo kwitwara nk'abibombaritse ngo nk'abakozi b'imana ngo nk'abantu bafite discipline nta rukundo ushobora gukunda mugenzi wawe utararwikunda ntabwo nakugaburira njye nshonje nanjye ku isi n'ijuru aho nari nibereye nari ndi kumviza ubu mfite akamwemwe kubera ko muri guverinoma hari ibintu bimwe bya mbere nabanengaga mwebwe mufite n'umuperezida uhiga mufite abaminisitiri bahiga nta nubwo muca gufata ka tereningi ka foromasiyo ngo muve ngo mugihe naterwa bimeze uko uzayobora abantu bajyanayo ko na musa yari afite inkoni musa yari afite ikibando cyamiraga izindi nzoka musa wa wundi mwumva yari afite ikibando mbere si inkoni hafi ikibando yakimarishije abantu ba bandi bari mu mugambi mubi yari afite urubanda akubita ku rutare amazi agasohoka ntugire ngo we kurongora abantu mu rugendo nk'uru nguru ni ukugenda gusa ngo utegereje ko imana iza kugira ibyo ikora idafite icyiza guheraho abantu bose twakunda kuba ati nyamuneka rero nubwo muvuga uko nguko ngo nta ntambara mushaka abantu barashize n'ubundi iyo ntambara ntayo abantu barapfuye baracitse iyo ntambara ntayo nadukomeze tureke abantu bacire kubera iyo mpamvu gusa mwumve ko uwo mugambi nawushimye kandi umuntu azarwanya uwo mugambi nyine muzamumenye uwo ari we ubu bintu ntabwo bikiri mu matamatama ubu ni ugupagasa twivuye inyuma ubu tugomba dutangire kurya amayuni n'ibijumbu n'ibiharage inyama tube tuziretse utubyeyi mwiga kunywa ka juice nka jewe gusa ndumva byangoye ariko karamirika ambiyansi igabanuke buriya ge nta muntu n'umwe mu rwanda ashobora gucira urubanza kabone na bariya abahungu ba gasuku na ba ruti na ba sinjye kubacira urubanza kubera ko nta bundi bushobozi bafite iyi mpano yo kwigobotora ntayo bafite si buri muntu burya umuntu ushobora kumucira urubanza ijana ku ijana hahandi bamaze kubona ko umuntu afite umudendezo afite umwidegembyo nta muntu amuhagaze ku gakanu ariko arareba akamubwira ati uzaho twashyize bahate uzi uko byagenze kuri Kizito yabyumva akaramya bamutabazi n'abandi none bakora iki ko nta mahitamo bafite biriya bingana no guseka umuturage wa Kangondo hari umugabo nabonye kare kuba ati leta yacu rwose atejo hari ibyo nari ndi kuba ntari koti burya ati batubwiye ko abari bafite ibingibi ati bazumvikana umushoramari wayi muragira ngo avuge iki akora iki ibyo sibye kuza ahangaha ababwira imirongo ya bibiliya ntabwo bivuze ko ariko mbyubahiriza bibiliya ni igitabo cyahindutsemo bizinesi cyatungishije benshi bari mu magorofa bafite amamodoka murabona ko niba ajya imbere y'amateleviziyo avuga ko yaguze ikoti afite imodoka afite televiziyo yambaye ibitenge ni ikibazo bibiliya rero twari tuvuga ntabwo ari iyingiyi yo ku munwa niyo mu bikorwa ikindi mwarabonye abo bantuzenya abo ngo bihebeye imana abo ngabo b'abapatiri n'abasenyeri n'ibiki mwarabonye bashe ko ikibaraya gishinga niba ngo babone amafaranga batunga imiryango yabo abapfa ibyo ntibibareba bakirengagiza ko yamashikanwe y'amaturo bayazanirwa n'abaturage bakoze nicyo kibazo gihari ariko rero hagati nuko mfite akamwemwe hari ibintu byinshi cyane biri kuturangaza
murabona ibiri mu Bwongereza. Ese umwami kazi wo mu Bwongereza iyo ataza gutanga Kangondo yari gusenyuka. Mwige kumenya inkotanyi ahantu hose wabonye isi hengamiye, ariko n'ubu byashyitse umwami Shari yamenye ko n'urundi rubanza afite. Bakimara kumenya ko mu Bwongereza byahindutse, mvo bahise bavuga ati rero tubonye akaryo. Kabone batanabatumiye ntimuzave ngo bari muri mu Bwongereza ngo ibyo ntimwarimu. Ibyo ngibyo mbabwira ni uko aba bantu iminsi yose muri bukabica matata, isi yari irangamiye he? Jenoside mu Rwanda bayikora, isi yari irangamiye he? Bantu barasamaye bari mu mupira, abandi nabo batangiye gukora ibara. Ati bwo abami bose bibereye mu Bwongereza, reka rero dutunganye igikorwa. Nshimira abantu bose bamaze kurungika ibyangombwa by'ubutaka bwabo. Buriya butaka buzagarukaga, naba ari kubwitiza gusa kubera irari ryabo, ariko biriya byo bigomba guhagarara. Kuzana urubanza rwa Bamporiki muri iyi weekend bivuze iki? Bivuze iki kuzana urubanza rwa Bamporiki muri ibi? Si filime baba bari gukina? Kubera iki aho abashinzwe umutekano bubaraye kubera igihugu bari kubacura kuri bakazana ikindi kirangaza ngo Bamporiki nta muntu ntabwo agomba kudutesha umwanya, atesha umwanya izo ntore. Twaramubwiye twararushye, naho ibyaha nta byaha nshobora kukongera kumwagiriza kuko nta byaha akora biruta iby'inkotanyi. Ni bandi ryinjiye mu yandi mabandi, naho yaratebye kubera ko yari azi gusimbuka imitego, hari bagomba ngo bamusubize ku isuka. Ariko ngiye guhana abantu bakoze ibikorwa bibi, ntabwo naturuka kuri Bamporiki. Kabone nubwo twaba dufite ibyo dupfa, ntabwo naturuka kuri Bamporiki. Uriya ni nkuko yaba yigirimwe abandi bibye amakarito y'amagi. Ikindi Bamporiki ntabwo ari biriya bitazira. Bamporiki arazira ko yamenye amabanga agashyira idamanje kwa kundi muri FPR bituma akaba ati reka mparanire gushimwa, akiruka nka batana mutumi, bigatuma amabanga yose ayasuka hasi ati ceceka mbabarira bakuntumye, dore rwose dane mu nzaranye cyambabari uceceke, ibyo ushaka byose ubihabwe, ndagenda mbabwira ukuntu nuko, ariko ibyo ntukomeze kubwira bene gihugu. Akaba ziri ibyo kubera ko idamanje ku makuru yari afite na Bamporiki na kwa kwishyira imbere arandiye hasize. Bamporiki rero ari kwishyura. Ikindi arazira iyo miliyoni yavuze mpaka bayimwatse. Bamporiki ahubwo dumaye ko Kangondo bayishenye arajya kuba bariya ntabwo mubazi. Buriya bamunyanze byarangiye. Ibyo bya Bamporiki rero ntibiturangaze. Ibya Bamporiki ntabwo aribyo, nta karengane karimo, abo yarenganije ni benshi cyane, Kizito arahari, Karasira arahari n'abandi benshi cyane tutazi ibyaha uko byagiye bigenda. Ubwo rero muri ya ncamakina y'imbahaye, reka nze n'usoza, ariko aribwo ninjira ku ngingo yanjye ivuga ngo ntabwo tugomba gusubira inyuma kubera ko Isodomu cyangwa Gomora twari dusizeyo imitungo, dusizeyo abakwe, dusizeyo abakazana, dusizeyo ba data bukwe, dusizeyo ba mama bukwe, dusizeyo ababyara bacu, dusizeyo iki n'iki. No, nshatse kuvuga iki?
Ntabwo FPR igomba kutuzirikisha imiryango iri hariya yafashwe bugwate kugira ngo tutagira icyo dukora. Ati rero nuvuga mama yobora mwica papa yobora mwica bene nekada babishe kera babishe bahagaze bishe ibihumbi n'ibihumbi. Uru rugamba twinjiyemo rurasaba kuwiyambura ibintu byose umutungo wose wasize he wasize Sodoma na Gomora. Birasaba kutaza gusubira inyuma ngo umwana umwana wawe ntabwo aruta abana bahaguye ntabwo aruta Kizito ntabwo aruta Nyamirirwa umwana wawe ntabwo aruta baba hatu umwana wawe ntabwo aruta abantu amuhanga ntabwo aruta bariya bayoboke bose ba FDI nkingi. Se tugomba kubivamo tugomba kwemera kwambara umubiri wasinye urupfu. Abacu baracunaguzwe barishwe bagizwe gute ibyo tubivemo wa mu muryango atabone ibintu bikumwe nawe bareke twese twarahebye yamurabwira abantu wabwa nigero ntabwo nshaka amatelefoni y'uburofu niba ndashobora gufata telefoni ngo mpamagare umubyeyi wanjye hagashira imyaka ibiri itatu kubera iki nafashe iyo ngingo ndavugana n'umuntu agatajya kwanga ibyo bintu urimo okay sawa genda uko nanjye ngiye uko niko abantu bagabanyise. Hari impamvu Imana yatumye njabuka kumbura kwari kugira ngo bose batazashira. Ntabwo tugomba kuzirikwa n'imitungo yacu amatagisi yacu amazu yacu amatungo yacu aba no ibyo iyo ntuze icyo gihe cyararenganye. Kubera iki ibintu mbivuga nuko hambere hatwavugaga turi kusa n'abantu bari bagendera ku magi siko bikiri. Kubera iki hari umuntu yaduhaye uburenganzira bwo kwirwanaho n'umuntu bita generali Kabarebe ariko ntabwo mu bwenge bw'isimbona ko ari umugenerali ntabwo ari umugenerali mu kwicana mu ivangura mu ihonyabwoko ibyo ndabyemera ariko nta mugenerali muzima avuga amagambo nk'uko Kabarebe bavuga. Generali ushobora guteranya igice cy'abenegihugu akagikangurira kwanga abandi benegihugu bariye abo bandayisaba bahakiza Imana babikora Imana bansenga yumva bande n'abande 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 abo ayo mazina abo ngabo muhaguke mu barwanyi bafite access kuri interineti nk'uko namwe muyifite. Urebe Kabarebe sinzi niba ashobora kwemera ko Kabarebe imyaka agezemo n'igihe cyacu ntabwo tugomba guca umwanya kuri Kabarebe aragira ngo umwe mumubere ikiringiti akomeze iryamire mu bushyuhe namwe mwicwe n'imbeho n'izuba. Yasahuye imitungo myinshi cyane ati baramukabaje bintu bigahinduka nabura byose. Muri uwo mukutano simbizi niba hari harimo umwana wa Kabarebe wa Kagame w'abajenerali bose bayiringira n'abandi ntabari barimo barifashisha ibyago byanyu ari nabyo babateje kugira ngo babaragire butama. Ngizo ngorane zihari. Ubu rero natwe twamaze kwambara inyama yayindi yayindi ivuga ngo kama mbaya mbaya bari bafite ubwoba bahagurutse ntabwo igomba kurangira aho gusa. Uyu mugabo aravuga ko aba bahutu ari ibisigisigi ngo kandi ibisigisigi ngo igihe bigihari ngo bishobora gushibuka umugambi wo kubarangiza. Aba batutsi bahoze mu gihugu bifatanya n'abahutu ni ibisigisigi tugomba kubirimbura mu buryo jambo uburemere mfite. Umunsi umwe naragiye njyana kuri ntuze station ya polisi nyegereye hari akadosiye nari njyanyeyo. Muri interview rero kandi nababwira namwe mubona ko mushobora kuba muri mudafite umutekano hari ikibazo waza bakagora ngo hari suspect wabuze
Nuhitu rambo na wakaja kurugu antonde kwenye nore, abazi hangara hivichi nivichi, ata wanu wa sawa wabati mura Amerika. Nijia kwenye kumura Amerika kutembira na kakanyo. Utuvugana mnisai mne. Mifite shwa kugura, itichai ndeja kakanyo nga aguruka. Haja ni yoke nga garuka. Na wakani, mwe aya maudio uko asobanu. After ba translate. Babu uche kutugwanya kutukwichi. Na chindi. Uyu ni nde. Uyu ni ministra uji kuchawe. Umu generali. Mbeka. Uti mtu tanu kanyi. Ni uzi koharu munu. Ucheka. Au hengame kani kwa umu chanyi. Reporting the person yani wikini nunezu. Ariko nawe baragukurikira gwati gatoye uyu muntu background iyo. Ino arundi yamangwanye n'umugore we yamukuyemenye. N'arundi yame yafunzwe buri munsi. Eh, witwararika. N'onda ahora na matike mu muhanda yabo rewe. Aho na utegezwa kwitwararika. Kabarebe rero amaze kudeklara intambara, yavuze ko bagomba kuduhiga. Yizi imana nawe. Ati tubahungete, ati nibishoboka ati tubakore nibindi bindi. Nta kindi n'urupfu. Umenyinjere z'abantu bagiye bapfa bukwi na bukwi ibintu bitumvikana aho ngaho iwanyu akari impamvu mbabwira ngo rero ntabwo twakomeza kurebera ngo mujya gihe narobwe nti mushaka muri singi yo Matilda ngo na ambassador yewe nta mwanya mfite kubataho igihe abo ngabo Na chumashua kuhunya giliza. Kana wabia ngo jewe mako. Aku yango inje hubu chiri imbuki. Nite kwe kujirahi. Au irahise na majanyo na andi. Kwa mshozi na hargo mfiti. Na hargo mfite kwe. Akabari ya mamu mbabira ngo. Imamu ilihumbi nilihumbi. Tulazifi tezo kuivu na kumanzi. Ikiwanzo jihari ya akabari chimwe. Muko tudashaka. Kubuhura bene igihugu kubira ko twamaze gushika mu buzima bwa bundi budasanzwe bwa buzima butari ubuzima bw'iwacu dushaka kongera gusubira inyabigoma ngo tuze kurima amateke dushaka kujya iwacu ngo twongere tworore ntidushaka kujya iwacu ngo twongere tubumbe twongere twubake ntabyo dushaka twungutse ubwenge bwinshi cyane butwemerera kuba twateza igihugu imbere n'imiryango yacu imbere ntabwo tugomba kubohora rero n'imbohe zafashwe mateko mu mwanya wacu kuzibohoza Nubwo twapfa tugashira niko umunyabwenge niyo mugabo yasize tubwiye agasigara umwe abazabaho bazabaho ariko babaho bitwa abanyarwanda babaho batekanye reka rero ntajya kure gusa narinze nshimira abateye intambwe nshimira babandi bumva ko ibyo ubututwa n'ubututsi ibyo ngivyo n'amaturufu yinda nini Ayo kigano munyenduga ivyo ngivyo na maturufu adafite icyo tumariye bitavuze ko bitingeze kubibazo ariko akakanya sicyo kibazo turiho ntabwo dushaka ko ibyo bizamu bibazo bituraje ishinga murakoze mugira mahoro imana mukunzi wanyu makore kamusigaye naka karimbo kama ko kamuniga ntama ubundi na hejo imana nibishaka uyu munsi naronsa karyo n'impamvu nje imbere yanyu I'm gonna be the one.
I'm not going to be able to do that.